Dore uko uzajya ukata kokombure zo gushyira muri burger cyangwa se zo gupicklinga. Udukata duto tunanutse, tunanutse nka kuriya. Ufata icyuma gityaye neza, ukajya udukata tunanutse. Urabona ko turananutse, ni dutoya, ntabwo ari binini. Urabona izo dukase n'intoki zirananutse, zimeze neza. Hanyuma warangiza, ushobora nanone gukoresha mandoline. Mba mbereka uburyo bwose, intoki na mandoline. Urabona ko ak'intoki ni gatoya nako. Noneho reka mbereke n'uburyo ushobora gukoresha mandoline. Ufata mandoline yawe, ukaregera urwembe neza kuri size ntoya nk'iriya, warangiza ugafata kokombure, ukagenda ukubaho kuriya. Urabona ko n'ubundi tubonye twa tuntu duto tunanutse. Ubwo rero ufite mandoline, kubera ko igira vuba vuba ikihuta, wayikoresha. Utayifite, wakatisha icyuma, ugakoresha intoki. Urabona ko n'ubundi ni dutoya. Hanyuma warangiza ukazibika, ukazishyira mu kantu. Urabona ko kokombure zacu zikase neza. Ngiye kubereka uko uzitegura: ugashyiramo akunyu, agasukari, vinegere n'amazi. Aha ngaha turakenera kokombure zacu, turazifite, twamaze kuzikata. Turakenera umunyu, agasukari, amazi na vinegere. Nurangiza ubisuke mu kantu, ubivange neza. Shyiramo umunyu, agasukari, vinegere, amazi, hanyuma warangiza ugafata ikiyiko ukabikoroga, ukabikoroga neza bigashonga. Byamara kuba dissolved cyangwa se bimaze gushonga, urabona ko ntabwo isukari yari yashonga neza, hano imaze gushonga. Igisigaye, isukari n'umunyu bimaze gushongera muri ya mazi na vinegere, urabisuka mu gacupa. Numara gusuka mu gacupa cyangwa se akantu ugiye gushyiramo, ushyiremo kokombure, upfundikire. Urabona ko hano urazibika neza muri ariya mazi arimo umunyu, vinegere n'isukari, zizaba ziryoshye cyane. Murakoze cyane.